neza ifatira akomeye. Iyo foto ni y'urwibutso, arimo gufata ifoto. Reka tubarike kandi Violette nawe araza kwimenya aho ari. Bamutsinze ntibashyiraho izina rye, ariko byari bisobanuye ngo ari Yizi Nyirasenge wa Violette. Birumvikana nta wundi wamwiyitirira. Nyirasenge aze nawe ahabwe umwanya wo guhobera abana, abifurize n'urugo ruhire. Nyirasenge ufite impano ya Nyirasenge, hanyuma tukitegura impano ya Nyirasenge, duhamagare kandi shangazi wundi witwa Yuriyana. Shangazi Yuriyana Shangazi Yuriyana, tera intambwe, tera intambwe rwose. Shangazi Yuriyana, babyanditse nabi, barambwiye bati ningira ni tera intambwe uze niba wabonetse, niba wabanjije gukika imirimo ukaba waje, ariko ubaye ukirimo witegura kuza cyangwa intumwa twagutumyeho zikaba zitarakugeraho, yego waje. Hanyuma reka duhamagare kandi Eliya, niba nibeshye handitseho umusaza wa Violette, ndabizi nanjye turaziranye. Eliya, uri hafi? Ntabwo yaba ari kure rwose. Eliya ari hafi, atambuke. Mukomere amashyi Eliya. Eliya arababwiye mu rugo rwiza mana. Eliya yabasetsa nubwo muba mutazindutse gusa. Reka duhamagare murumuna wa Violette, iyo witwa Ndesha, Denise. Denise nawe mumukomere amashyi. Denise akakiri umwana, urabona ko nawe rwose yakuze. Uwo ni murumuna we. Denise nawe arashimirwa mu ruhame. Hanyuma tukiri muri uwo mwanya, hari umwana bantumye bo bambwiye tugeze wiyandikisha kuri iyi lisite ngo ushaka gutanga impano. Umwana ushaka guha impano Alfred, bamwifuriza urugo rwiza, ni wowe. Yego, iyo yitwa Gasaro Akarabo. nawe yateguye impano rwose. Ndimo nababwira ngo iyi foto mwayifotoye cyangwa ntabwo mwabirebye neza. Impano ya Gasaro, arakoze cyane. Ahangaha impano shaba impano babageneye. Turimo turasatira kugira ngo tugirambuke muganira, zamuke ziriya esikariye na pare na marene bakomeze babagaragire, babakurikire. Reka dusabe
noneho babashiki bacu babarumuna ba Violeta bigeze kuba baza n'abateguje ifoto nababwiye nta kibazo ndebo bafotoze babashiki banjye. Hanyuma mwe mwakicara mu byicaro, hanyuma muhaguruke mugende muhagarare inyuma yabo. Mwe mwakicara pare na marene umugeni n'abageni mwakicara nta kibazo. Mwebwe muhagarare inyuma yabo bafotora iyo foto. Barambwiye bati iya ni mpuzamahanga ntabwo twayibura. Mushobora minutes ubanjiriye yabariya bahageze hari ikibazo, abagezeyo nta kibazo. Birashoboka ko abageni bakicara. Arambwiye bati ikintu cy'ifoto ujye ucyitaho MC. Ati ifoto ziba wihutisha ibintu, ati kandi ifoto yo twebwe ibirori turabisoza ariko ifoto igakomeza. Ngaho mwifate neza nk'abashaka kwifotoza basha. Ndavuga ba Nyampinga. Kandi nateguje wamutahira abe yitegura ndaje mu mwanya. Reka neguze na babashene mama. Bashene mama na buryo bwihuse. Nimubarakarira bazamenya yuko ubukwe butari bwishimiye, kandi njye ndabizi neza ko mubwishimiye. Ubwo mubereke ko mwishimiye ubukwe bwabo. Iyo foto ngo bari buyishyire ku mbuga nkoranyambaga. Bashene mama. Hanyuma turarike kandi babasore mwongere namwe mugende muhagarare hariya namwe bafotora ifoto nziza. Muhagurukane udukoni twanyu nimudusige namwe babafotora iyo foto. Utahira uvuga amazina y'inka ngaho ngwino nawe ukoresha icya gihe gitoya. Yambwiye ati nta bikina bijya mu nka ntugatuvange n'izindi gahunda. Ngaho mushyiriye indangururamajwi azivuga amazina. Kinihimwe yateye se basona agahinda yinjije mutari. Zirimi yakaraga rutaremba n'umugabo umugambi mwizira bugira. Zirimo bihogoje Imana ku rukoko rw'amazina. Umunyeshongore wasekaje ka Karenga ka Seruhago rwa Segatwari wa Rwakarwa Gahindiro naho umunyiginya w'umuhindiro. Munyemerere mbabwira amazina y'inka nkundi inka iyo ndi kuvugira inka njya mu mwuka. Reka mbere ko ndaremerwa musengo usari ndategwa bahita. Iyo wacu ni zirimo bihogo yuje uruhagaze. Yerubera nziza rwantamba. Yari yakamuye Mutesi atemba itoto. Atohitaje iteka imumera ishaka iyayo. Mutesi ati bihogo byahuruje amahanga. Bihogo yuje uruhogo rwe uri ibintu byo kuvugira inka. Ibintu by'iwacu keriye ibwami Nyanza. Iri kigo ndabugirwa utinya kuvuga izimwe. Nuza muzimuro ushinga icumu munde. Urabiyimba iziba inkera rubanza. Abogeze inkuba zesa bakubwira imbibi ziseseyeho wihagira impunzo iyarukaraga bigenda. Araferedara nunguye n'impungo y'Imana. Mvugira inka ibintu byo kuvugira inka yose. Mbabwira irindi shyo rimwe muvyeyi. Iyo ni rwaserukana y'imbibi intwari z'imbuni impuruza rwamubito y'amamuka inyabimba batijana itaje imbere y'amariza n'imiheha yambariye kuruta amashyo y'intogo ihamara kujya mu rubuga inyange igatangaza amaso ukayatereza ari uguharanga isoto umariza y'umuhozi ukihagira amarebe atemaho amaribo ukabarwishaho niba uratemwa mu rw'irungu yagaranze urwanda ikina hejuru y'inkoni abadatunze umuhozi bagashaka kurigita. Umubyeyi gasigwa yibonye ati
ngomba gutaha umuryango w'imfura gukomera amashyi mu muryango mwiza pe umuryango senga Imana ufite amafaranga menshi reka mbabwire irindi zina rimwe yari kirari mama indamutsa ni umurizo w'umurizo ni umutegano w'ibihubi ni amariza y'intore ni imbaga y'abarorezi ni abaririmba imanzi ni abazereka intamati n'imana zicuye igiterane cyose na rucaha bigarama n'imfizi y'icyusa n'icyubahiro n'ingabo zidahombo zikamongera iminsi zikanyura kubwira iminsi icyamamare cy'inyama bakayiramuka mu cyo cyaretse inyami zigahimbaza isibo zigituruka mu byabo zigashinga na kigeze bagasanganira inye zikabyukurutsa ingabo inyamagana ya mutaka ntiwakirwa mu bakagira inama wazivuga ntiyazicutsa akiri nka y'inka mubyeyi w'imfura mu kanya ari kuvugira nk'umutima wambwiye ngo wamunze cyane naka nkaka wakaka kamugisha no kwa data inyama wangira inkwaya mukizi inkomere wari udakomeye umuheto udashoboka umakumba n'ubukaka n'ubukombe bw'inkunga uwahinda ibihenzi ibihengeri nawe wihutanye nga n'induru wahanangiye nyirisuri sanga ritobitse bikoranye impomora zifite imvo zitari itobora y'igijyamo impamvu hagati ntiyasigara n'inkunga imparazo zimwivugira umutanazi twari kumwe ndamushinyagurira aho yashenye ku rubago rw'amabara atakibasha kwisiga inzara yogoshe umutuku ari ibitengaye umuvumo w'inkagukanuka mu gihumbi uriya musore aratwara ntabwo wagira ngo mbe akagira ngo ibitugu byanjye se ko byamenyere kwikorera imitavu ntabwo byakwikorera imitobe yakira impanuro umukozi Imana baraza kutuntwaza Alfred wishakiye umwari mwiza arimo mu y'Imana uzamurinde ishavu umuhati keya uzamurinde irungu umuhati mitoma umwari rero ni umuzirankoni uzamurinde inkoni umuhati nk'akahubwo wamubonye ni isimba isize kuruta isine ntabwo asa n'abanone bamazwe n'indoto nta n'indoro bigirira nuko maze muzagwire mugwize amashyi n'amashyo amagana mubyare ngo nakobwa reka nsubire ku ruhimbi nti ijambo rikwiye ikibindi nyakubyarishya rikwiye inkami ya ngoma nimunyikirize n'ingoma y'Imana kibugabuga nengera ukamindi ya ngoma nk'intazara haraye mbiri ijya kugaragaza haciye igikuba mirindi ya ngoma murakoze mwakagira Imana nashimeje kumutahira murakoze cyane hanyuma reka duhamagare Tania uri he reka duhamagare na bashiki bacu n'abamuhagarare hariya bafata ifoto Tania nawe avuga ijambo muri ku mutima bavuye Tania afite umuvugo w'amasegonda ngo mu 40 Tania akavugira umuvugo shaka nibavana indirimbo maze ko basanzwe na hariya bavugishe abasanze nitwa Ineza Sabata Tania nkaba ngiye kubabwira umuvugo witwa urugo ruhire. Umuvugo urugo ruhire. Bageni beza bageni bacu mukuru wanjye na musaza wanjye urugo ruhire. Ngendere nshimira Imana ye yaduhanze irahanganga ababyeyi bababyaye bakabarera babatoza urukundo n'umutima wa kimuntu. Banyagiwe n'imvura ku bwanyu bavirwa n'izuba ngo mubeho barigomwa cyane ngo mubeho neza. None babyeyi abana banyu baberetse ibirori nanjye mbataramiye mbashimira. Babyeyi beza mwarakoze. Ubukwe ni bwiza ni umuhango
ugeze iwacu i Rwanda ubu umuco gakondo uhuza imiryango n'inshuti kuvuga bakundanye bagatangira umushinga wo kurushinga ndavuga urugo ruhire uyu munsi ni uw'ibyishimo uganje neza no gusangira umunezero bavandimwe bacu biyemeje kurushinga ndavuga urugo ruhire erega Imana rurema niyo yaremye byose Imana itanga urukundo Imana yaremye umuntu iramusinziriza imukuramo urubavu rw'ibumoso imuremeramo umufasha erega Ruferedi Imana yakwemerera umufasha ugukwiriye Ruferedi ni rwego rw'imbavu ndende ni rudasumbwa mu basore rwema rwegamiye rurema azakubera umutware ugukwiriye azakubanira neza gushimishe gushishoza arabishoboye Ruferedi Violeta ni Nyiraneza ni umuzirankoni yakuze ateteshwa uzamurinde iki umuhate inshyushyu umukunde cyane mubwiza amashyi maze umwiteho bibazanira abashyitsi babigireho gushyira hamwe Imana izabibafashemo muzagire ubuki bukire bubasange muzagire abana n'abana namwe muzagire ibyo mutunga n'ibyo mutanga muzahorane amata ku ruhimbi maze mubyare hungu na kobwa nimubyara tuzaza no kubahemba ndavuga inshuti n'imiryango Ruferedi na Violeta icyo mbifurije ni uko uzataha ubukwe bwo mu ijuru aho Yesu azaba ari umukwe mukuru natwe turi abageni mbifurije kuzabubamo ubuse rurema yabima iki ntacyo urugo ruhire bageni beza uyu yari umusizi utari umuhanga kuko umuhanga ari yaduhanga uyu yari neza Sabato ataniye amashyi menshi tumwongera amashyi menshi bifuriza urwo rugo ruhire murakoze cyane turabashimiye munyemerere dukurikizeho undi mwanya turimo tugana ahari ku musozo reka dusabe n'ubundi abageni bacu bagejuru mbere yuko nyuma yuko bamara gufata iriya foto yataniye n'abageni maze kugejuru mutere intambwe hanyuma tuzitere twerekeza muri ubu busitani amasaha yasatiriye amasahane unyemerere mugejuru abageni ndetse pare na marene mugejuru namwe ababagaragiye urumvikana murajyana dutemere ubu busitani tugana mu murenge wa Gahogo murashyira ku meza hanyuma munakomereze ahandi mu kirambi aho muri buganirire mu gihe natwe tuba dusigaye mu gitaramo Somebody born in me. Somebody please.